Komeza kugubwa neza, udahwema kudukurikirana umunsi ku wundi ni iby'agaciro. Komeza uzajye udukurikirana, natwe ntabwo tuzahwema kuguhereza imari nziza cyane uzagenda ukunda ndetse ukanishimira. Twebwe twitwa Nzuri Business Group Limited. Icyo tugusaba ni kimwe gusa, ni gukora subscribe kuri iyi channel, ubundi izindi mari zose tuzadushyiraho ukazajya uzibona mu ba mbere 5 kuri 5. Tuba tugufitiye imari nziza cyane, yaba inzu zikodeshwa, inzu zigurishwa, ibibanza ndetse n'indi mitungo yose itimukanwa. Mu gihe waba ukeneye kugura umutungo ari wo wose utimukanwa, ni ikaze cyane muri Nzuri Business Group Limited. Tukurangira ahantu heza kandi ku mafaranga make cyane. Uramutse kandi nawe ufite umutungo ushaka kugurisha, nabwo watugana tukagushakira abakiriya bagura umutungo wawe mu gihe gito cyane. Tugira n'indi serivisi ya property management, aho tugufasha kukumanagingira imitungo yawe. Ibyo byose nubikenera uzatugane muri Nzuri Business Group Limited tugufashe. Kuri uyu munsi rero tugufitiye ikibanza cyiza cyane kinini kirimo n'inzu. Iki kibanza giherereye i Nyamata, aho bita ku Karumuna. Iyi nzu irimo ifite ibyumba bine, ifite umwanya wo gushyiraho toilette mu nzu, ifite salon ndetse na salle à manger. Iki kibanza cyo gifite ubuso bungana na 25 kuri 30, ubwo ni ukuvuga ko gifite metero kare 750, ubwo kirimo ibibanza bibiri. Iki kibanza kandi kiri haruguru ya kaburimbo. Igiciro cyacyo ni miliyoni 25, ariko zishobora no kuganirwaho. Uramutse ushaka ibindi bisobanuro kuri iki kibanza, wahamagara 0788486797 cyangwa ugahamagara 0782301223. Ushobora kandi no kudusanga aho dukorera, ni ku Muhima, hafi y'inyubako yahoze ikoreramo Yamaha. Neza neza ugeze kuri feruje zo ku Muhima, uhita ubona inzu y'amatafari ahiye yanditseho Shema House. Aho ngaho niho dufite biro. Uramutse ushaka kudusanga kuri biro, niho wadusanga. Si ibyo gusa kandi, ushobora no gutangira kudukurikirana ku mbuga nkoranyambaga zacu zose, haba kuri Twitter, Instagram, Facebook ndetse na YouTube, wandika Nzuri Market. Aho hose kandi haba hariho n'izindi mari nyinshi, ku buryo wajyaho ukabona izindi mari nyinshi ziriho, wagira iyo ushima nabwo ukaduhamagara cyangwa ukatwandikira, tukaba twavugana tukajya no kuzikwereka. Ikaze cyane muri Nzuri Business Group Limited. Umukiriya ugeze iwacu aba ari umwami. Ikindi kandi, ukomeze kugira umunsi mwiza ndetse n'ibihe byiza. Nibagirwe gukora subscribe kuri iyi channel kugira ngo imari yose izajya ijyaho uzajye uyibona mu ba mbere 5 kuri 5. Ibihe byiza.